lights went down, when you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Hello guys, nongeye kubaha ikaze kuri Tony Rwa Official nk'ibisanzwe. Iyi ni ya channel yanyu mukunda, channel y'Abanyarwanda mumaze kumenyera muri benshi. Abakoze subscribe ndabashimiye kandi muzi n'ibyo mpora mbahereza. So guys, uyu ni wo mwanya mwiza wo kugira ngo nongere mbahereze video zitandukanye, nongere mbigaragarize nko mu gihe cyashize. Murabizi neza ko hari igihe twabayeho tubona amabanga after banga, tubona video zigiye zitandukanye, tubayeho twishimye. So igihe kiragera kubera ibibazo bitandukanye, kubera ibintu ducamo bya buri munsi, biba ngombwa ko mfatamo pause. Ibyinshi murabizi, n'abatabizi muzasubireyo mubirebe. Gusa iki ni cyo gihe cyo kugira ngo ngaruke ndi mushya, ngarukane n'umuntu mushya, ngarukane n'umuntu mutari muzi. Ni mushya kuri mwe ariko si mushya kuri jyewe. Tuzakomeza tubane murusheho kumumenya namwe. So guys, nk'uko nakoze video ejo bundi mbibasobanurira, mbabwira nti Aline ntimuzamufate nka partner wanjye, ahubwo Aline ni umu workmate wanjye, ni umuntu tugiye kuzajya dukorana. Aracyarwaye n'ubu ngubu, narababwiye nti abashaka kumusura muzanceho tujye kumusura, cyangwa se mbahe nomero mumuvugishe, ariko ni bakeya babikoze. So n'abandi ndabashishikariza kugira umutima w'urukundo, mukazajya mumuvugisha, abashoboye kumusura mukamusura, n'abatabishoboye nyine mukamuvugisha. So guys, uyu ni wo mwanya mwiza wo kugira ngo mbereke umuntu nabasezeranyije. Uyu ni wo mukunzi wanjye, nyuma y'igihe kirekire mumutegereje, nyuma y'igihe kirekire mufite amatsiko muvuga ati se Tony ko yabiretse byagenze bite? Abagiye bamutenguha, abenshi mwagiye muvuga ati turabirambiwe, baragutenguha ibiki n'ibiki, ariko uyu nguyu natinze kumubereka, ariko twari tumaranye iminsi itari mikeya. So ni inshuti yanjye, ni umukunzi wanjye, ni umuntu nkunda, arabizi. Reka mubahereze abasuhuze. Ndabasuhuje nk'inshuti za Tony, nanjye ndamukunda kandi ndamwishimira cyane. Iki ni cyo gihe ngo tubasangize ibyishimo byacu n'urukundo rwacu. Murakoze. None se ko ndeba wiriye kandi ntanzi neza ko nta soni ugira? Kubera ko uri kuri kamera. Yego. Kubera ko uri kuri kamera. Oya, kamera si ibintu bisanzwe, ntabwo niriye, ahubwo niwe urimo urabibona. Guys, uyu muntu rero ajya agira isoni nyine za gikobwa nyinshi, agira isoni nyinshi, ariko ni gake gake tuzagenda tuzimumaramo. Abakunzi ba Tony cyangwa se abafana ba Tony murabizi neza ko iyo umuntu akigera kuri channel tumubara nk'umuntu mushya, ariko nyuma y'iminsi ibiri tuba twamaze kumwakira nawe akiyakira. Nose baby, urumva ari nk'iki uje guhindura? Ni ibihe byishimo uje guhereza abafana bo kuri Tony Rwa Official? Ibyishimo navuga nje kubaha ni ibyo kubasangiza ibiri hagati yanjye nawe, umunezero wanjye, umubabaro wanjye nawe, kugira ngo nabo tubasangize nyine bishime, banezerwe. Ni ibyo ngibyo. None se ko njyewe nyine njye nawe turaziranye, tumaranye iminsi, sibyo? Nk'umuntu utakuzi nyine ushaka kukumenya, wamwisobanurira gute? Okay. Njye nitwa Becky, nkaba ndi chéri wawe. Ako kantu muzakabike. Ibindi birenze ibyo bazagenda babimenya. None se ubundi tutarahura, chéri wari ufite, warambwiye ati wari ufite chéri, ariko aho tumaze guhurira byahise bigwamo, byahise biba amahwi. Njye nawe turakomezanya ibyacu, reka tube tubiretse. Ubona ari iki kintandukanya na chéri wari ufite? mu minsi yashize? Toni rero mureba ahangaha, uno muhungu mureba ahangaha, umva ninya ukuntu areba, arandeba nkagira isoni, niyo avuga ngo nigishijwe amasoni niwe wayanteye, gusa nyine nzagenda mumenyera. Uzagenda umenyera kandi tumaranye igihe. Oya, nzagenda mumenyera, ngenda ndushaho kugenda mumenya wese wese. Okay. Ubwo nibyo. Ikindi kintu wumva cyagutunguye cyangwa se kijya kigutungura iyo turi kumwe ni iki? Ukuntu uritonda, ugira disipurine, muri make buri wese yakwifuza kukugira mu buzima bwe. Bivuze ngo buri wese uzajya ubinsaba njye mbibe. Ngeze aho ngaho. Bivuze ngo buri wese wifuza kungira. Oya, ntabwo ari Njye byo muha mvuze. uburenganzira. Oya, ntabyo mvuze, tutazarwana. Twarwana se? Uruwanjye. Nanjye munyumvire. Njye mvuze nyine uko nkuzi nk'umuntu dukundana. Rero ndumva nta kintu nkubeshyeho. Ubwo niko mbona n'abandi banzi babyandike muri komenti, n'abatanzi bifuza kumbona, ubwo mufite uko mumbona mu mafilime atandukanye ngenda nyina cyangwa se no kuri Toni Rwa Official video ngenda nshyiraho. None se baby, muri hangana hano hari haraca ibinyabiziga byinshi, niko be twitegura iki nyine? Tubwire abantu bo kuri Toni Rwa Official twitegura iki? Twitegura iki? Nabivuze ariko. Nyine wabivuze ariko ubivugira mu ndimi ntiwabisoza byose. Twitegure iki? Ba open utubwire uti Witegure cyangwa show. byose uzabishyira hanze. Witegure show. Byose uzabishyira hanze na Ibiki? Ibiki? Mbwira, Oya, mbwira, hari twitegure ibintu iki? Nyine ntabwo byose biba bikwiriye ko bijya hanze, ariko nyine ibikwiriye ko bijya hanze nibyo bizajya hanze byanjye nawe. Si byose ariko ibishoboka bizajya hanze. None se ni iyihe challenge uhura nayo iyo turi kumwe? Challenge nyine uvuga ati iki kintu kirambangamira, njye niyo turi kumwe rwose mba numva wapi. Iyo turi kumwe ni iyihe challenge uvuga ati Ikintu kimbangamira kuri wowe cya mbere ni ukuntu ureba umuntu akisomamo ikosa kandi nta n'ikosa yigeze None se akora. niba ariko ndeba nzabigenze nte? Oya, ugomba kubigabanya. Gute se? Nimba ariko n'abandi ariko babibona, ariko nkanjye nka sheri wawe ugomba kuzajya ugira ubihindura. Okay. So guys, ejo bundi nabakoreye video mbasobanurira byose uko bimeze, mbabwira buryo ki mfite umukunzi, igihe nikigera nzamubereka, bidasobanuye ko Aline tutazakorana, tuzakorana kandi cyane, ariko byari ngombwa ko mbanza nkaba president umukunzi wanjye, mukabaho mumuzi. Ejo mutazibeshye ngo nta sheri mfite, abagiye bahahise muzi namwe mwabonye twakoranye mukavuga ngo ninjye udashobotse, ariko uyu nguyu yaranzi neza, yabasobanurira ndetse n'ubuzima tubayemo muzagenda mububona umunsi ku munsi. Uyu niwe mukunzi wanjye, niwe sheri wanjye, niwe muntu nkunda n'umutima wanjye wose. Tumaze kuntera amasoni. Ese umuntu ungana nkawe agira isoni Oya, gute? ujye ureba buhoro. None se ko narebaga muri kamera, nakurebaga? Ntiwandebaga. Ngaho gira ikintu usaba hano kuri kamera, abantu bacyumve. Icyo ushaka tu. Oya, ntabonye gusabira. Mpindure iki? Uhindure iki? Basi ujye useka, tureke kumva na seri akenshi cyane turi kumwe. None se ntabwo unyaseka? Ntabwo useka rimwe na rimwe, ahubwo umenya useka ku mpanuka. Uravuze ego ko mana yise. Ni ukuri do, ni uguseka. Useka ku mpanuka. Cyangwa useka bigutunguye. Gusa nyine ugira umutima mwiza, urubaha babimenye. Narabigukundira cyane nkabikubahira. None se ikintu wumva wexpectinga nyine cyatumye kigushishikaza ukavuga ati uyu muhungu, apana ibya discipline, apana iby'ibyo, ikintu wavuze ati wow, uyu muhungu ni igiki? Icya mbere, wubaha akazi, kandi umuntu ukunda wese wishimira nyine iterambere yageraho mukundana. Nicyo kintu cyatumye nyine kinsunika kuba nakundana nawe, wanzira mu buzima. Yego. Okay, so baby, reka mvuge ngo bazagenda bayibona umunsi ku munsi, bazanabyishimira. Tugiye kujya tubahereza ubuzima bwacu bwa buri munsi buhoraho, ariko bidasobanuye ko buri kimwe cyose muzakenera ariko tuzajya tukibahereza. Oya, twe tuzabahereza ibyishimo bibashimishije, kuko ntago azankubita ngo mbishyire kuri kamera. Mwabibonye ko ari umusore kundusha, ni bogari kabisa, yarariye. N'ubu ngubu mu kanya tugiye kuryahoza, ambwira inyuma ya kamera ngo arashonje. Gusa byari ngombwa ko mumumenya, byari ngombwa ko dutangira new chapter, dutangirana umwaka mushya mu bintu bishya, ku bantu bashya, mind nshyashya, ibintu byose ari bishya, kugira ngo turusheho gukomeza kwishima. Kandi ikindi nakomeza kubasaba, abatarakora subscribe kuri Tony Rwa Official, ndabasabye, ndabinginze, mureke dukore subscribe turi benshi, twagure umuryango mugari wa Tony Rwa Official. Tuzahora tubyibuka, tunabizirikana kubyibuka, kugira ngo muzabone ko tubyibuka, ni uko tuzajya duhora tubahereza videwo zihoraho za buri munsi. So bebe wanjye rero ni uyu, mubimenye. Aho nuramuka uhuye nawe mu nzira, uzavuga ati uyu ni Mukatoni. Ikindi, ni umwana mwiza, agira umutima mwiza, ni umuntu ukunda nyine kujya inama naho bidakenewe kugira inama, niko yitereye. So singiye kumusobanura cyane, nari muzanye ngo mumurebe gusa, singiye kumusobanura cyane. Umunsi ku munsi tuzajya tubibereka. So reka mbabwire ngo murakoze cyane gukurikirana iyi videwo, muyisharinge, amalike ndetse n'amacomment byinshi bitandukanye. Ubundi mujye mutubwira ati dukorere ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Videwo zo nakagaruka na chéri wanjye.